tugiye guhuza Bibiliya mu buryo butuma wumva neza iminsi ya nyuma, kuko ibi byavuye mu nyigisho twari turimo kwiga mu rwandiko rwa kabiri rwa Petero, kuko burya Bibiliya isezerano rya kera n'isezerano rishya biruzuzanya bigasobanurana. ngira ngo muribuka no muri Petero aho twari turimo kwiga ni naho twahereye, kuko Petero yavugaga ati mu minsi ya nyuma hazaza abantu b'abakobanyi bakobana, babaza ngo ariko ngo igihe Imana yavugiye yuko iminsi y'imperuka izaza ubwo tubona nta kintu cyahindutse. ariko buriya isaha y'Imana yo igenda buhoro buhoro kandi ikagenda iganisha aho Imana yavuze. ndetse Petero adusobanurira neza igituma Imana itihutisha kuzana iminsi ya nyuma. icya mbere atubwira ko iyo minsi abantu bifuza y'iminsi y'imperuka hazaza ibihe birushya. ni nabyo turi buze kubona uyu munsi, ikizababwira yuko iminsi y'imperuka yageze kizaba ari igihe kirushya abantu bizera. tuzabibona no mu butaha nitujya kureba imyizerere yo mu minsi ya nyuma, ubwo tuzabyitaho cyane, ariko n'imiyoborere yo mu minsi ya nyuma izaba ari igihe kiruhije cyane cyane ku bizera Imana. hazaza ibihe birushya. ariko Petero akatubwira ati ariko iyo si yo mpamvu nyamukuru ituma Imana itinze iminsi y'imperuka, ni ukuvuga ngo itwihanganira idashaka ko hagira abarimbuka. ikibazo rero kijya kibamo ni uko Imana yihangana ngo abantu bihane, aho kugira ngo abantu bihane akavuga ngo ariko ngo n'ubundi ngo bamye bavuga yuko ngo iminsi y'imperuka izaza, ngo umunsi w'imperuka uzabaho, ubwo utakibayeho mureke tumwe twirire tuzine twinezeze, kuko n'ubundi ibi ngibi ntabwo bizabaho. rero ni ikintu gikomeye cyane mugomba kuzirikana, wowe uri hano wizera Imana, ahubwo bikagutera umwete wo guhinduka. kuko abantu benshi kwihangana kw'Imana, hari aho Pawulo yabyanditse yandikira Abaroma wese, ariko ntabwo muzi yuko urukundo rw'Imana, kwihangana kw'Imana ariko kubarihereza kwihana. buriya utekereje ukuntu abantu basuzugura Imana, iyo iba ari umuntu nkatwe ubu benshi tuba twarashizeho. niyo mpamvu Yeremiya mu maganya yaravuze ngo imbabazi z'Uwiteka nizo zituma tudashiraho. none ariko izo mbabazi aho kugira ngo abantu baziteho bihane, ahubwo bakavuga ngo Imana ngo turabona itinze reka tube twiriraho. ariko reka njye mbaburira iteka, umuntu utekereza gutyo burya ni umupfapfa. icya mbere gutinda mu byaha ni wowe ubihomberamo, kuko nta nyungu na nkeya iba mu byaha. icyaha uzafata cyose ukagitindamo uba ufite chance yo kugihomberamo. reka mfate nk'urugero rutoya, reka dufate umuntu usambanye. urasambanye, uri umuhungu cyangwa uri umukobwa, ugiye kwisuzumisha usanga nta sida warwaye, usubirayo. amaherezo ushobora kurwara sida, cyangwa se niyo utarwara sida ukarwara izindi ndwara, cyangwa se niyo utazirwara ugatera inda. rero ntabwo abantu bajya babona ikibazo kiba mu kugenda ugakora ibyaha hanyuma ugatera inda. ubwo nafashe icyoroheje, wamara gutera inda ukazakiza, noneho ukajya ugenda bakavuga ngo uriya ni umwana yabyaye akiri mu byaha. erega bamwe baranabihisha, bakabihisha ngo abantu batazamenya yuko hari umwana yabyaye akiri mu byaha. nta cyaha na kimwe uzakora ngo uvanemo umugisha. none Imana ikavuga ngo jye ndihanganira ntashaka yuko murimbuka, ariko Imana yatwihanganira ahubwo tugasubirayo. ibyo rero Imana ikavuga ngo ni ubupfapfa. reka ariko noneho uyu munsi nk'uko twari twabisezeranye, uyu munsi turareba imiyoborere yo mu minsi ya nyuma. mu minsi ya nyuma uhereye ku isezerano rya kera ukageza no ku isezerano rishya, Bibiliya irahuza ivuga kimwe.
iminsi ya nyuma izazamo ubuyobozi bugoye. Reka tubanze dusome mu Byahishuwe 13. uyu munsi turifashisha cyane cyane ibitabo bibiri, nubwo twashoboraga kwifashisha byinshi ariko turifashisha bibiri. Turifashisha Ibyahishuwe, twifashishe n'igitabo cya Daniyeli. Igitabo cya Daniyeli hamwe n'Ibyahishuwe bifite ikintu bihuriraho, byombi bibamo inyamaswa. Ikindi abantu barabitinya cyane, nyamara biruzuzanya kandi birumvikana iyo ubisomye witonze, nta nubwo bigoye kubyumva. Ibyahishuwe igice cya 13 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 9 baravuga ngo, ngihagarara ku musenyi wo ku nyanja, ngiye kubona mbona inyamaswa iva mu nyanja ifite amahembe 10 n'imitwe 7. Ku mahembe yayo hariho ibisingo 10, no ku mitwe yayo hariho amazina yo gutuka Imana. Iyo nyamaswa nabonye yasaga n'ingwe, amajanja yayo yasaga n'ayaruko, akanwa kayo kagasa n'ak'intare. Cya kiyoka kiha imbaraga zacyo n'intebe yacyo y'ubwami n'ubutware bukomeye. Nuko mbona umwe mu mitwe yayo usa n'ukomeretse uruguma rwica, ariko urwo ruguma rwawishe rurakira. Abari mu isi yose bakurikira iyo nyamaswa bayitangarira. Baramya icyo kiyoka kuko cyahaye iyo nyamaswa ubutware bwacyo. Baramya n'iyo nyamaswa bati, ninde uhwanye n'iyi nyamaswa kandi ninde ubasha kuyirwanya? Ihabwa akanwa kavuga ibikomeye n'ibyo gutuka Imana, ihabwa no kurama ngo imara amezi 42. Ibumburira akanwa kayo gutuka Imana no gutuka izina ryayo n'ihema ryayo n'ababa mu ijuru. Ihabwa kurwanya abera no kubanesha, ihabwa no gutwara imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose z'amahanga yose. Abari mu isi bose bazayiramya, umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watanzwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Ufite ugutwi niyumve. Nihagira ujyana abandi b'iminyago, nawe ubwo azajyanwaho umunyago, kandi uwicisha abandi inkota nawe akwiriye kwicishwa inkota. Aho niho kwihangana kw'abera kuri no kwizera kwabo. Ngira ngo iyi nyamaswa hari igihe twize kwiga iki gitabo cy'Ibyahishuwe, inyamaswa izamuka mu nyanja. Kuko ubutaha nitujya ku myizerere yo mu minsi ya nyuma, tuzareba iyindi nyamaswa zizamuka mu butaka. Ni inyamaswa ebyiri zifatanije, ariko imwe ni inyamaswa yo mu rwego rwa politike, indi ni inyamaswa yo mu rwego rw'idini. Niyo mpamvu munzi kubabwira yuko interpretation ya Bibiliya muzabona kenshi abantu bakubwira ngo iyi nyamaswa ngo izategeka isi, antikristo ngo azaba ari papa. Ndetse hari abainterpreta cyane cyane mu nyigisho zimwe na zimwe njya nzumva z'Abadventiste bakakubwira ngo umubare 666 ngo ni umubare wa papa. Ariko nimwitegereza neza, ntabwo uwo mubare ari umubare w'umuyobozi w'idini, ni umuyobozi wa politiki. Kuko iyi nyamaswa izamuka mu nyanja ntabwo ari umuyobozi w'idini. Antikristo ntabwo azaba ari umuyobozi wo mu rwego rw'idini, azaba ari umuyobozi wo mu rwego rwa politiki. Kuko hano babitubwira neza, bakatubwira ngo iriya nyamaswa, ikiriya kiyoka ariyo Satani, ngo kimuha ubutware bwo gutegeka amoko yose. Kuko tuzabibona ubutaha, iyi nyamaswa yindi izamuka mu butaka yo izikorera iriya nyamaswa yindi, zirakorerana. Inyamaswa ya mbere tubona mu gice cya 12, iyo banayisobanura neza bakavuga ngo iyo niyo yanzoka, niyo Satani. Murankurikira neza, iyo itanga ubutware bwayo ikabuha iyi nyamaswa izamuka mu nyanja. Turaza kureba ibisobanuro twitonze, tunafatanije no muri Daniyeli. Noneho iriya yindi yo tuzareba ubutaha, iraza ngo igatera amahanga yose gushyirwaho ikimenyetso cya ya nyamaswa no kuyiramya. Ndetse yo nimusoma neza muzabibona ngo iza ifite amahembe nk'ay'umwana w'intama, ngo ariko yabumbura umunwa ikavuga nk'ikiyoka. Bivuga ngo izaza ari idini igaragara nk'idini rwose yemewe, ariko nitangira kuvuga usanga ivuga ibitandukanye n'iby'Imana ishaka. Ibyo ni ibimenyetso byo mu bihe bya nyuma.
ariko nimuzitegereza neza mugenda mubona utumenyetso twabyo tugenda tuzi. Ubu muri kino gihe impamvu iyi bayita ngo ni antikristo, muri iki gihe hariho imyizerere, ibi tuzabyibandaho cyane ubutaha, usanga itavuga Yesu cyane. Ugasanga ndetse hari ikintu cyo guhuza amadini, ariko bakakubwira ngo kuko twahuje amadini atandukanye mugerageze kuvuga Imana ariko ntimuvuge Yesu. Ntabwo antikristo azaba ari umupagani utavuga Imana. Azatangira ari umuyobozi ndetse wishushanya, unafite n'idini ye, ufite imyizerere, wubaha imyizerere y'abandi, kugeza igihe namara gufata ubutegetsi neza. Turaza kubibona, azakuraho icyitwa Imana cyose, hanyuma asigara ari we igisubizo cy'abari mu isi. Kandi byagiye bigeragezwa. Reka tubanze duhuze ibintu bibiri, duhere kuri Daniyeli igice cya 2. Murabizi umwami Nebukadineza yigeze kurota, arota inzozi ziramucanga. Kuko icyacanze abantu, yarose inzozi arazibagirwa. Amaze kuzibagirwa abwira abahanga be, aravuga ati umva rero, naraye ndose inzozi kandi nazibagiwe. None ufate Daniyeli 2 muyandike ko muraza kumva aho bihurira. None inzozi zanjye nazibagiwe, mubwire abahanga baze bazinsobanurire. Hanyuma aramubwira ati ariko nyagasani, ubundi nta muntu ujya ubaza umuntu kumubwira inzozi yarose, ahubwo uraziturotorera twe tukazisobanura. Arabwira ati okay, mwese ntacyo mumaze, niyo mudashobora kunyibutsa inzozi narose, mwese babashyire ku nkota babice. Ariko Daniyeli arabwira ati ariko buriya twebwe dufite Imana isobanura inzozi, mubwire umwami atuze, ahubwo aduhe umwanya dusenge. Noneho Daniyeli aragenda arasenga ngo mu nzozi yerekwa ibyo umwami yari yeretswe, ngo abona igishushanyo kinini cyane gifite umutwe w'izahabu. Murakibona neza, gifite umutwe w'izahabu, gifite igihimba n'amaboko by'ifeza silver, gifite amaguru n'ibibero by'imiringa bronze. Noneho gifite ibirenge n'amano by'ibumba rivanze n'ibyuma. Murimo murakurikira neza icyo gishushanyo. Noneho ngo arota haza ibuye rinini cyane riragikubita, ngo cya gishushanyo gihinduka ivu, ngo hanyuma muri iryo buye hazamuka umusozi munini cyane, Dominisiyo. Murabikurikira? Icyo gishushanyo rero cya Nebukadineza, iyo wisunitseho gatoya ukajya muri Daniyeli igice cya 4, urongera ukabona, urumva ubwo bwami bune: umutwe, igihimba, amaguru n'amano, sibyo? Ukabona ubundi bwami noneho bugizwe n'inyamaswa. Inyamaswa ya mbere izimeze nk'intare, inyamaswa ya kabiri bayita idubu cyangwa aruko, ikaza ikurikiyeho. Inyamaswa ya gatatu ikaza ari ingwe. Inyamaswa ya kane iza ari inyamaswa ngo y'inyamaboko cyane, sibyo? Hanyuma hacamo igihe ukabona ubwami bwose ntabwo. Hanyuma nyuma hakaza kuza indi nyamaswa ikomeye, undi muyobozi we anamusobanura nk'umuyobozi, kuko muri ya mahembe 10 yari yavuze havamo agahembe gakomeye kavuga ibikomeye. Aho ni Daniyeli, twageze kuri Daniyeli wa 7 igice cya 7. Ariko reka tubanze duhuze buriya bwami kugira ngo tuze kubihuza neza, muze kubona neza, kuko muri biriya birenge n'amano by'ibyuma niho havamo antikristo. Kuko ubwami bwa antikristo nibwo buzakurwaho na Yesu, agashyiraho ubwami buzakwirira. Ariko muri Daniyeli arabisobanura neza, kuko nyuma ya ziriya ngoma zose, reka none tubanze turebe empires zagiye zitegeka isi, kuko niko abateoloji babihuza. Barakubwira ngo uriya mutwe wa zahabu ubona Daniyeli yabisobanuriye Nebukadineza, niwo bahuza n'intare yo muri Daniyeli ya 4, Daniyeli 7 nabo. Noneho ziriya nyamaswa enye zo muri Daniyeli 7
ko turaza kuhagaruka kuko ubu ndacyabaho ibisobanuro bibanza kugira ngo tuze kwinjiramo tubifite. Bagabwira ngo kiriya gihimba cya zahabu na kuriya mutwe wa zahabu bawuhuza n'intare yo muri Daniyeli 7. Noneho igihimba cy'ifeza n'amaboko bakagihuza na rya dubu bifite imbaga 3 mu kanwa. Icya mbere kikaba ubwami bwa Babuloni. Iriya ntare Nebukadineza mu bantu bashyizeho ubwami bukomeye cyane, ubwami bwa Babuloni bwari bukomeye, ariko ngo aze bundi iriya dubu rirazarira busesa ribuyivanaho. Nimuza gusoma muri Daniyeli murabibona, kuko ubwami bwa Nebukadineza bwa Babuloni bwakuweho n'Abamedi n'Abafilisti, nabwo bwaje gucikamo 3, ntabwo ndi bubitindeho cyane. Hanyuma biriya bibero by'imiringa bakabihuza n'ingwe, ari ubwami bw'Ubugiriki. Ubwami bw'Ubugiriki bwigeze gukomera cyane hagati ya 331 n'168 imbere ya Yesu, buyobowe n'uwitwaga Alexandre le Grand. Ariko nabwo nimuza kwitegereza neza, iriya ngwe yari ifite imitwe 4, kuko nyuma yaho bwaje gucikamo ubwami 4. Ubwo abakunda amateka muzabisome neza muzabibona, ntabwo ndi bubishyiremo kuko ibyo ntabwo biri mu byo turimo kwiga uyu munsi. Hanyuma amaguru y'ibyuma iyo bagereranya na ya nyamaswa y'inyamaboko bakabigeranya n'ubwami bwa Roma bwaje hagati y'168 imbere ya Yesu bukageza muri 476 nyuma ya Yesu, kuko nabwo bwaje gucikamo 2, niyo mpamvu bagereranya n'amaguru y'ibyuma. Hanyuma nyuma yaho rero hasigara visi. Nyuma y'ubwami bw'Abaroma nta bundi bwami bwigeze butegeka isi izwi uretse ababigerageje. Witwa Charlemagne w'Umufaransa yarabigerageje ariko biranga, na Napoleon Bonaparte arabigerageza, isi yose arayikongera ariko ageze aho nawe aratsindwa. Hanyuma na Hitler arabigerageza ndetse nawe aza gutsindwa, ariko noneho bakatubwira ngo ubu noneho ikiri imbere hazaza ubwami buzafata isi yose izwi buyuzure, nk'uko twabibonye hariya ngo yahawe gutegeka amahanga yose n'amoko yose n'indimi zose. Reka tugaruke ahandi muri Daniyeli noneho twasome, kuko nabwiye ko turi bufatanye Yesaya 13 na Daniyeli tukareba ibimenyetso by'inyuhurero mu minsi ya nyuma. Ujye muri Daniyeli igice cya 7. Daniyeli igice cya 7 turaza no kwifashisha n'ibindi bice byo muri Daniyeli, kuko Daniyeli warasobanuwe cyane, ibyo yeretswe yarabisobanuye mu buryo busobanutse, nuko abantu benshi badafata umwanya ngo babyisomere, babyumve, babihuze, banumve n'ukuntu bizaba bimeze. Ariko ndabahamo bikeya kugira ngo duhuze Daniyeli na Yohana byahishuwe. Daniyeli igice cya 7. Rero wenda za nyamaswa nyine nababwiraga uhereye ku murongo wa mbere, aravuga ngo mu mwaka wa mbere wo ku ngoma ya Belushazari umwami w'i Babuloni, icyo gihe Abamedi n'Abaperesi bataramwambura ingoma, Daniyeli yarose inzozi maze abona ibyo yeretswe, ariko buriri bwe ahera ko yandika ibyo yarose arobanuramo ingingo zabyo zikomeye. Nuko Daniyeli aravuga ati, mu byo neretswe nijoro nagiye kubona mbona imiyaga 4 yo mu ijuru ihubukira ku nyanja nini. Muri iyo nyanja havamo inyamaswa nini 4 zidasangiye ubwoko. Iya mbere yasaga n'intare, ifite amababa nk'ay'ikizu, nihanga amaso kugeza aho amababa yayo ashikurijwe, igahagarikwa ku isi, igahagarara ku maguru yemye nk'umuntu, kandi habwa umutima nk'uw'umuntu. Ndongera mbona indi nyamaswa ya kabiri isa n'idubu yegutse uruhande rumwe, kandi yari itambitse imbavu 3 mu mikaka yayo. Barayibwira bati, byuka utonsomere inyama nyinshi. Hanyuma y'iyo mbona indi nyamaswa isa n'ingwe, ku mugongo wayo yari ifite amababa 4 asa n'ay'igisiga, kandi yari ifite imitwe 4 ihabwa ubutware. Hanyuma y'ibyo nitegereje mu byo neretswe nijoro, mbona inyamaswa ya 4 iteye ubwoba y'inyamaboko n'imbaraga byinshi cyane. Yari ifite imikaka minini y'ibyuma, itonsomera ibintu, irabimenagura, ibisigaye
ibisiribangisha amajanja yayo, ariko yari ifite itandukaniro n'izindi nyamaswa zose zayibanjirije, kandi yari ifite amahembe 10. Nitegereje ayo mahembe mbona muri yo hameze irindi hembe ritoya, imbere yaryo hakurwa amahembe 3 mu yandi asanzwe, kandi kuri iryo hembe mbonaho amaso asa n'ay'umuntu n'akanwa kavuga ibikomeye. Daniel yatangiye kubisobanura. Urabona hano niwitegereza iriya nyamaswa yo mu byahishuwe, ukitegereza n'ubu bwami bwa nyuma, hariya mu byahishuweho turabizi neza kubera ko Yohana yandikaga ku ngoma ya Roma, na hano muri Daniyeli niyo mpamvu batubwira ngo iyi nyamaswa, ayo mahembe mbona muri yo hameze irindi hembe ritoya, imbere yaryo hakurwa amahembe 3. So iyi nyamaswa ya nyuma ifite imbaraga nyinshi niyo bagerageza kwigeranya n'ubwami bwa Roma. None bakibaza ko ubu bwami bwavuyeho cyangwa ubu bwami buriho. Aha rero niho batangira gukora interpretation, bagasobanura iriya nyamaswa izaza mu bihe bya nyuma, bakavuga ngo ubwami bwa Roma bwari bwaravuyeho, ubu burimo kongera gusubiraho. Murabizi buriya niyo Européenne zone iriho niyo yari iriho ubwami bw'Abaroma, ariko ikarenzaho cyangwa ikagabanyaho gatoya, kuko Middle East ntabwo izamo uretse Israel bafitanye imibanire myiza n'ibindi. Ariko bakavuga ngo muri ubwo bwami niho hazazamuka uzategeka amahanga nk'uko byagenze. Ariko iyo ni interpretation, tuzabitegereza tubirebe. Icyo gihe nshaka kureba, burya hari igihe muri theology y'abantu barimo gusobanura bimwe mu byemera kuko byanditse, ariko iyo witegereje neza aburiya Union Européenne bayitangira nubwo kapitali yayo iri Buruseli, ariko yatangiwe n'icyo bise Traité de Rome. Amasezerano y'i Roma yabaye ku itariki ya 25 z'ukwa gatatu muri 57 niyo yashyizeho Union Européenne. Yatangiye ari tuyagita ngo di marché commun, marché n'ibindi, igeze aho ngaho iva mu Union Européenne. Bakavuga ngo iyi traité yakorewe i Roma muri bwa bwami bwa Roma, bakabihuza bakavuga ngo rero ahangaha abariho muhanga amaso niho ibibazo n'ibisubizo bizaturuka. Ariko ibyo mubitegereze, kubera ko burya ubuhanuzi ikibazo cyabwo buvuga ibizaba, washaka ukabyemera, washaka ukabihakana, ahubwo urabitegereza bavuga ngo reka tuzarebe muri Union Européenne niho hazazamuka uyu muyobozi uzaza avuga ibikomeye. Icyo ngicyo nicyo gutegereza, kuko iyo urebye neza usanga iyo ubihuje n'ibyo Daniel yanditse bishobora kuzaba byo, kuko Daniel hano arasobanura. Noneho reka tujye inyuma duhuze Yohana 13 na Daniel hano muri 7, kuko Daniel we aho atandukanira ariko na Yohana arabisobanura, nuko nari ngiye kubivuga nabi. Ariko Daniel ibyo yagiye yerekwa arabisobanura nuko biguma muri yo mvugo ijimije. Ni murebe mu murongo wa 15 muri Daniel 7, aravuga ngo yewe Daniel ibyo neretswe bintera agahinda mu mutima, birambabaza cyane. Nyuma negera umwe mu bari bahagaze aho mubaza amashira nyuma y'ibyo byose, arabimbwira nsobanura impamvu zabyo. Ati izo nyamaswa nini uko ari enye nibo bami bane bazaduka mu isi. So niyo mpamvu bakubwira ngo inyamaswa ya mbere imeze nk'intare bayigeranya na Nabukadinezari cyangwa n'ubwami bwa Babuloni. Inyamaswa ya kabiri imeze nk'aruko cyangwa nk'idubu bakayigeranya n'ubwami bw'Abamedi n'Abaperisi, kuko nibo bavanyeho ubwa Babuloni. Inyamaswa ya gatatu yihuta nk'ingwe ifite n'amababa bakayigereranya n'ubwami bw'Abagiriki bwayoborwaga na Alexander le Grand cyangwa Alexander Mukuru, Alexander the Great ko bamwita mu Cyongereza, kuko mu gihe gitoya we yanapfuye ari muto cyane. Alexander the Great yapfuye afite imyaka 32, yishwe n'abasirikare 4 b'abajenero be, ni nabo bigabanije ubwo butegetsi. Bo baravuga ngo bwari ubwami bufite imitwe 4, bahise bigabanya ubutegetsi bwe. Yaraje amaze kubufata bwose, amaze gufata guhera kuri Espagne kugeza ku Buhindi. Abo bajenero kuko yaranywaga cyane agasimba, baramwica, ubwami barabugabana. So noneho baratubwira ngo abo izo nyamaswa ni abami. Noneho umwami wa 4 umeze nk'iriya nyamaswa ifite amaboko menshi ikomeye cyane,
bakamugeranya n'ubwami bwa Roma kuko bwaraje guhera nanone hahandi aho Abagiriki bari bagejeje bunongeraho ruguru kuko hari agace katategekwaga n'Abagiriki babongeyeho baratwara bageza nanone ku Buhindi. None urakavuga utege amatwi wumve ngo mpera ko nifuza 19 mpera ko nifuza kumenya amashira kinyoma y'inyamaswa ya kane itasaga n'izindi zose yari iteye ubwoba cyane bitavugwa ifite imikaka y'ibyuma n'inzara z'imiringa ariyo yaconshomeraga ibintu ikabimenagura ibisigaye ikabisiribangisha amajanja yayo. Kandi nifuza kumenya iby'amahembe 10 yari ku mutwe wayo n'iby'irindi hembe ryameze atatu asanzwe akarandurwa imbere yaryo ari ryo rya hembe ryari rifite amaso n'akanwa kavuga ibikomeye yarutaga yandi gukomera. Maze mbona ibyo hembe rirwanya abera yenda kubanesha kugeza aho umukuru nyiri ibihe byose yaziye agatsindishiriza abera bisumba byose igihe kirasohora abera bahabwa ubwami. Aha mushobora kubihuza na yamano. Donc baratubwira ngo iriya nyamaswa izavamo agahembe kavuga ibikomeye kandi kakarwanya abera. Murabizi ku gihe cy'Abaroma, ku ngoma y'Abaroma barwanije abakristo barabatoteza, nibwo Yesu yishwe, nibwo ba Pawulo bapfuye, nibwo ba Petero n'abandi bakiranutsi bose, ariko bigarukira aho ngaho. Ubu Kristo burongera burasugira, burongera burasagamba, abantu bakibaza se naho byagarukiye. Noneho Yohana akatubwira ati nyamara mu minsi ya nyuma ubu bwami buzongera buzamuke hanyuma bwongere bikore bya bindi ndetse bubiheze. Hariho niho bakura kuvuga ngo muri kariya gace niho hazazamuka uwo muyobozi uzongera agakora ibyo aho ngaho bakoraga. Reka dukomeze kubera ko Daniel hari nawe yageze Imana amubwira ngo ibyo ngibyo weretswe nibyo mu minsi ya nyuma. Makumyabiri na rimwe ngo maze mbona iryo hembe rirwanya abera rigenda kubanesha kugeza aho umukuru nyiribihe byose yaziye agatsindishiriza abera n'isumba byose igihe kirasohora abera bahabwa ubwami. Maze wa wundi arambwira ati iyo nyamaswa ya kane izaba ubwami bwa kane ku isi kandi buzaba budasa n'ubundi bwami bwose, buzaconsomera isi yose buyisiribange buyimenagure. Kandi ayo mahembe 10 muri ubwo bwami azakomokamo abami 10, hanyuma yabo hazaza undi mwami, ariko we ntazaba asa n'abo ba mbere kandi azanesha abami 3. Niwe uzavuga ibyo kugomera isumba byose kandi azarenganya abera bisumba byose, azigira inama yo guhindura ibihe n'amategeko kandi bizarekerwa mu maboko ye kugeza aho igihe n'ibihe n'igice cy'igihe bizashirira. Hanyuma urubanza ruzashingwa, bazamunyaga ubutware ngo babumareho burimburwe kugeza ku mperuka. Maze ubwami n'ubutware n'icyubahiro cy'ubwami bwose buri munsi y'ijuru bizahabwe ubwoko bw'abera n'isumba byose. Ubwami bwayo ni ubwami buzahoraho iteka kandi ubutware bwose buzajya buyikorera buyumvire. Urumva hano baratubwira ngo icyo gihe cyo gutotezwa kizabaho. Hanyuma ndagira ngo noneho dusubire inyuma tubiteranye kumve uyu mwami uzaza nyuma aho azaturuka. Interpretation niyo ngiye abateoloji bagerageza guhuza n'ubwami bwa Roma. Bamwe barakubwira ati buriya ariko n'abavuga yuko azaba ari papa n'ubundi babigarura naho bashingira, bakavuga ati umuntu uzaba utegeka ubwami bwa Roma agomba kuba ari umupapa. Ariko Bibiliya ikatubwira ngo no, ntabwo azaba ari umupapa kuko we azaba ari umuyobozi wo mu rwego rwa politiki kandi azava hehe, azatorwa n'amahanga. Kuko nimusubira inyuma mukareba imagery cyangwa ishusho mvugo bakoresha, buriya inyanja mu byahishuwe iteka ryose ishushanya amahanga. Nimunareba mu bice bimwe na bimwe muri biriya twasomye muzagenda mubona aho Yohana asobanura akabivuga. Naho ubutaka bwo tuzabireba ubutane tujya kubireba. Impamvu arimo hazamuka uriya uvuga ibikomeye nuko mu gice cya 12 batubwira ngo ikiyoka kirukankana wa mugore ngo gicira amazi menshi ngo ubutaka burasama burayamira. Bumaze kuyamira hazamukamo inyamaswa isa n'umwana w'intama ariko ikavuga nk'ikiyoka.
kuko idini izaba yaramize ibinyoma bya satani izazamuka igisa n'idini y'ubukristo isanzwe ariko ivuga nk'ibyo yamize. Ariko ibyo tuzabireba ubutaha, ariko nagira ngo mbereke umurongo wa 15 mu gice cya 14 kugira ngo mwumve aho inyanja ihurira n'amoko menshi. Aravuga ngo nuko arambwira ati ya mazi wabonye wa maraya yitaraho niyo moko n'amateraniro y'abantu n'amahanga n'indimi. So iyi nyamaswa izamuka mu nyanja. Inyanja Yohana akadusobanurira ngo isobanurwa ngo ayo mazi wabonye niyo moko n'amateraniro y'abantu n'amahanga n'indimi. Hari igihe amahanga azajya hamwe yemeranye yuko bashyiraho umuyobozi umwe amahanga yose ahuriyeho. Niyo mpamvu iriya nyamaswa izaza ivuye mu mahanga, izaza yatowe n'amahanga, izaza yemejwe n'amahanga, ayemeze izamuke mu mahanga, yemewe na bose, ize ihabwe ubutware. Noneho rero ikora ibikomeye. Muri Daniyeli no mu byahishuwe hari ibintu bahuriraho. Icyambere nitwongeramo Abatesaloniki ibice 2, naho mureke tubanze twasome ko Petero yaratubwiye aho twigaga ngo Bibiliya isobanuzwa Bibiliya. Nta jambo ry'Imana bisobanurwa uko umuntu yicatse. So mu Batesaloniki 2 batubwira uwo nguwo uko azaba ameze. Abatesaloniki 2 kuva ku murongo wa mbere baratubwira ngo turabinginga bene data kubwo kuzaza k'umwami wacu Yesu Kristo no kuzamuteranirizwaho kwacu, kugira ngo mutanamuka vuba mukava mu bwenge cyangwa ngo muhagarike imitima, naho mwamurikiwe n'umwuka cyangwa n'ijambo cyangwa n'urwandiko rukekwa ko ruvuye kuri twe, ihamya yuko umunsi w'umwami wacu umaze gusohora. Ntihakagire umuntu uboshya uburyo bwose, kuko uwo munsi utazaza kurya kwimura Imana kutabanje kubaho. Kandi urya munyabugome atarahishurwa ari we mwana wo kurimbuka, ni umubisha wishyira hejuru y'icyitwa Imana cyose cyangwa igisengwa, kugira ngo yicare mu rusengero rw'Imana yiyerekane ko ari Imana. Urumva uyu nguyu azaza itambere atowe n'amahanga, azabanza ayobore neza. Turaza kubigarukaho, abanza ayobore neza rwose, abantu bamwishimire, kuko muri Daniyeli baratubwira ngo azaza abwira isi iby'amahoro. Kubera iki? Kubera ko urabizi buriya ikintu isi yose irimo gushaka, ishaka shalom. Iyo Bibiliya ivuze shalom ntabwo ari amahoro gusa yo kutagira intambara, ni amahoro yo kuba abantu babanye neza, abantu bakaba babayeho neza, abantu bakaba bafite umutekano, mbese abantu bakaba baterereye rwose batunze batunganywe nk'uko Abanyarwanda bavuga. Uyu nguyu naza ku isi yo ibyo bintu azabihakira, kuko ngo azaza avugane n'abantu bose iby'amahoro. Ariko amahoro ye nk'uko turi buze kubibona azaba y'igihe gito. Atubwira ngo rwose nabibonye hariya no muri Yohana mu byahishuwe baratubwira ngo amahanga yose azamutangarira, azaba ari umuyobozi w'igitangaza. Ntabwo bazamutora ari umuntu w'umusa, bazamutora ari umuntu w'umuhanga, bazamutora ari umuntu ufite ubushobozi, bazamutora ari umuntu abantu bavuga ngo uyu afite competence kandi afite hari n'umuntu ufite akantu ka diplomasi, zaza avuga iby'amahoro, afite diplomasi yo mu rwego rwo hejuru ku buryo amahanga yose azamuyoboka. Reka turebe imwe mu mirongo igaragaza ukuntu azaba ateye aho ngaho mu byahishu mu Batesaloniki. Batubwira ko azaza akishyira hejuru y'icyitwa Imana cyose, ndetse bamwita umwana wo kurimbuka, ndetse bamwita umuntu lawless, mbese umuntu uzakuraho amategeko y'Imana. Daniyeli akavuga ngo azahindura ibihe n'amategeko. Kandi buriya ni ikintu gikomeye cyane, kubera yuko umuntu wese iyo ashaka guhindura ahantu cyangwa ibintu arabanza agahindura ibihe n'amategeko. Buryo uzarebe sisitemu zose, ikintu cya mbere ugomba kubanza ugahindura iyo ushaka kuzihindura, guhindura ibihe n'amategeko.
ugahindura amategeko warangiza ugahindura iminsi amakonje utemera ukayakuraho yewe n'amazina y'ahantu n'iy'ibintu ukabihindura burya muzare no kugira ngo duhindure u Rwanda muri kino gihe natwe twahinduye ibihe n'amategeko yari ariho yose kuko yari avangavanze arimo ibyo byagiye biteranya abanyarwanda ukabanza ukayakuraho ugahindura système administrative ibyitwaga prefecture ugashyiraho intara ibyitwaga za commune ugashyiraho district mbese ukabihindura byose ibishoboka byose ukabihindura nawe naza azashyiraho icyo basigaye bita new world order azashyiraho system tuzabibona ubutaha muri indi somo azashyiraho n'ifaranga ryihariye ku buryo umuntu utazamwemera utazafata ikimenyetso cye ntabwo azashobora gukwa kuko system yose izaba yahinduye noneho ibyo nibimara gutungana rwose isi ivuga ngo kabisa this system is good icyo nicyo abantu rero bibeshyeho ngo antikristo naza azaza ari umuntu mubi ntabwo azaza ari umudayimoni azaza ari umuntu watowe n'amahanga kubera ubushobozi yagaragaje reka turebe amwe mu magambo bamuvugaho icya mbere muri Daniyeli 11:37 ari nacyo Pawulo agarukaho mu Batesalonike ari nacyo Yesu agarukaho muri Matayo aravuga ngo uyu nguyu azishyira hejuru y'ikitwa Imana cyose ni nabyo ngira ngo Safari yabazaga ngo bavuga ngo ikizira nikigera hera turaza kubibona mu rusengero azashyiramo n'igishushanyo cye noneho nimuza mujye mubanza muramye umuyobozi w'isi yose watanze amahoro agatanga umutekano agatanga ibyiza umva uko bavuga muri Daniyeli bice 11:37 ibintu bigeze kuri bitandatu nshaka kumuvugaho hanyuma ngasoza icya mbere baratubwira ngo azishyira hejuru y'ikitwa Imana cyose ndetse asabe gusenga azishyira hejuru y'ikitwa Imana cyose ndetse asabe gusenga Daniyeli 11:37 mugaruke hariya muri Daniyeli 11:37 arabidusobanurira neza ariko uretse ko na hariya twari twabanje mbere kariya gahembe rwose bagatindaho cyane hari indirimbo kera najyaga nkunda y'abadivantiste bavugaga ngo ukanda ko gahembe n'ubupapa ariko ntabwo gahembe kazaba ari ubupapa kariya gahembe ariko nyine rwose nzi icyo bapfa n'ubupapa icyo nemeranyaho nabo iyo bavuze ngo kandi ako gahembe kazaba ari ubupapa biratuyobya kuko iriya dini tuzabona ubutaha namwe mushobora kuzayisangamo kuko izaba ari idini rukusanya izahurirwamo n'amadini yose ari ku isi yabyumvikanyeho rero bavuze ngo ako gahembe kazaba ari ubupapa abantu bibwira ko Gatolika ari izaba ikibazo no hazaza idini mondiyali kandi barimo barayikora nuko mudakurikira idini mondiyali barimo barayikora kuko buri munsi mbona za invitation mu makonferanse yatumiyemo ababudiste yatumiyemo abashintoiste yatumiyemo abafite ibinyuguri n'ibiki yatumiyemo amajya bose bagahurira ku kintu cyitwa Imana aho rero bizapfira nitumara kwemeranya yuko iriya Mana yo muri Bibiliya ngo utera ibibazo barabwira ngo umva ngo ubundi ngo utera ibibazo ni Yesu ubundi urabona kandi koko mubitekereje mwabyumva urabona nk'abapahayi bafata Buddha bagafata Muhammad bagafata Yesu n'abandi bantu bose bashinze amadini bagakura inyigisho mu bintu byabo bagakora igitabo cy'ababudisiti nyamini cy'abapahayi abayisilamu bo bemera ko Yesu ari intumwa y'Imana ntabwo bagize ariko ntabwo uzabona muri Bibiliya bavuga ngo Muhammad ni intumwa y'Imana Yesu azari exclusive icyo rero bamwangira baravuga ngo urumva ngo icyo tumwangira ngo baravuga ngo he is the way ngo niwe nzira he is the truth niwe kuri he is the light niwe bugingo
ngo ibyo ngibyo rero ngo ni exclusivisme, ngo ntabwo byinjizamo abantu bose ngo bajyemo. Kandi ibyo bavuga bifite ukuri, ko Yesu arabwira ati yewe nijye nzira, izindi zose ntabwo zijyana iyo mujya, nijye nzira n'ukuri nijye bugingo. Ariko umuntu akaza akavuga ati urumva kerega biriya bintu bya ba Pawulo nibyo byishibira. Pawulo aravuga ngo umutinganyi ngo ntazajya mu bwami bw'Imana. Ariko mujye mugerageza kumva yuko siyanse ivuga ko, urumva barashaka ngo twemere ko ibyo dongo siyanse nayo ihinduka indi dini. Ibyo siyanse yavuze, siyanse ireshya na Yesu, ibyo Imana yavuze biresheshwe na siyanse. Aho rero muri iyi dini mpuzamahanga irimo kuza ubu ngubu, uzarebe na Bibiliya barimo kwisubiramo, hari abarimo kwandika Bibiliya itari exclusive, aho kuvuga ngo Yesu yaravuze ngo I am the way, bakuremo ze bashyiremo I am a way, I am a truth. Ubu proposition zirimo muri teologiya nshya. Hari abantu barimo kuvuga ngo ariko mu biriya bintu bya Yesu ngo birafunze cyane, ngo birafunze cyane, mugerageze mufungureho abantu bose bamwibonemo. Buriya rero Yesu abantu bibonamo ntabwo ari Yesu wo muri Bibiliya. Yesu wo muri Bibiliya ibyo yavuze nibyo yavuze. So niba ushaka kurema Yesu wawe, wazaba ari undi Yesu, ubwo buzaba ari ubundi butumwa uzanye, ntabwo azaba ari Yesu wo muri Bibiliya. Turabyumva kimwe. Ariko ubu ngubu isi niho igana, uba amakonferanse menshi za interfaith n'izindi nk'izo ngizo barazakoze. Ariko mugerageze muvanemo Yesu. Niyo mpamvu n'uyu azaza yitwa anti-Kristo. Mugerageze muvanemo Yesu, niwe wateje ibibazo. Ariko niba udafite Yesu, Bibiliya iravuga ngo udafite Yesu ntabwo aba afite ubugingo. Urumva ko niba murenda kuvuga ko nta bugingo dufite, ngo nuko tudafite Yesu, niko Bibiliya ivuga. We niba ufite ukundi ubivuga, Imana yo niko ivuga. Nzabasigiraho umwanya wo kujya impaka, mugende mwandika ibibazo byanyu. Ndabizi ikinyigije zizabyara impaka nyinshi. Ariko biriya koko namwe ntabwo mwemeranye ko biri ukukabya. Yewe icyo nemera ni kimwe, icyo Yesu yavuze nicyo mvuga. Tujye tubyemera dutyo. Niba wicara mu rusengero ukitwa umukristo, icyo Yesu yavuze niko kuri. Icyo Yesu yavuze nicyo gitanga ubugingo. Ufite Yesu afite ubugingo, utamufite nta bugingo afite. Hano ariko nubwo rwose mujye mucisha makeya, ubwo se murenda kuvuga ko abantu bose batizera Yesu bazajya mu muriro. Ibyo kujya mu ijuru no mu muriro ntabwo ari business yanjye. Ko nanjye ku munsi w'amateka nzaba ndi ku murongo hamwe n'abandi barimo kunshira urubanza. Ariko icyo nzi ni kimwe, Imana yo yibikiye uburyo bwo gucira abantu bose urubanza. Urabona buriza hari abantu njya numva bakora deba kuri radio babaswa batasomye Bibiliya. Ubwo rero murenda kuvuga ko basogokuruza abantu bose ngo barwabugire na baruganzu ngo abantu bagize ngo bazajya mu muriro. Mwabwa nibyo murimo murisho. Imana yo yibikiye uburyo bwo gucira buri muntu wese urubanza, kandi yarabyanditse muri kiriya gitabo birimo. Iravuga ngo abapfuye bataza amategeko ngo bazacirwa urubanza idashingiye ku mategeko, ngo ariko izabacira urubanza ngo ishingiye ku mutima nama yabashyizemo, ngo barega cyangwa ukabaregura, ngo kandi ntibizatangaho umugabo. Nta muntu n'umwe utazacirwa urubanza ruri jisho, muzishuke. Ariko wowe wicaye hano ntacyo uzireguza. Ntabwo uzavuga ngo ni kimwe na Ruganzu. Ruganzu we nta butumwa yari yarumvise, ariko wowe warabwumvise, ntacyo uzireguza. Igisigaye ni ukubyemera cyangwa ukabyanga. Ubwo mwambwiye ngo amen. Hano nani yaratubwira ngo uyu muntu dore bimwe mu bintu bizamuranga. Reka nihute. Icya mbere, azishyira hejuru y'icyitwa Imana cyo. Kandi ndetse hari n'abahanga bavuga ati kandi uyu muntu azaba ari n'umuyuda. Buriya abayuda barakomeye. Ndaza kubera ko bahera kuvuga ko ashobora kuzaba ari umuyuda, kubera ko aka gahembe kavuga ibikomeye. Murebe Daniel 11:37 murongo, reka duhere kuri 36 kugira ngo mubyumve neza. Ngo nuko uwo mwami azakora uko ashatse, yigire munini, yishyire hejuru, ngo asumbe imana zose, kandi azavuga ibikomeye bisuzuguza Imana nyamana. Azishyira yizane kugeza aho uburakari buzasohorera,
kuko ibyagambiriwe bizasohozwa, kandi uwo mwami ntazita ku mana za ba sekuruza cyangwa ku gushaka abagore cyangwa ku cyitwa imana cyose, kuko azishyira hejuru ngo asumbe byose, ahubwo mu cyimbo cyayo azubaha imana y'ibihome. Nuko imana ba sekuruza batigeze kumenya azayubahisha izahabu n'ifeza n'amabuye y'igiciro cyinshi n'ibintu by'igikundiro, kandi azanesha ibihome birusha ibindi gukomera, afashwa n'iyo mana itigeze kumenywa. Uzamwemerera wese azamwogezanya icyubahiro, abahe gutwara benshi, kandi azabagabira igihugu ho ingororano. Urumva uyu mwami cya mbere aho bahera bavuga batashobora kuzaba ari mu bwoko bw'abayuda, ngo ntabwo azita ku mana yabasekuruza, ngo ahubwo azayisimbuza indi mana itigeze kumenywa. Ahangaho biroroshye kubyumva iyo usomye ubutumwa bwiza bwa Yohana, nako iyo usomye ibyahishuriwe Yohana, ko baratubwira ngo ubutwara azatwariramo azaba yarawuhawe nande na cya kiyoka. So imana atigeze kumenya ni Lusiferi. By the way, abakunda gusoma muzabona buriya muri ariya masekita amwe n'amwe. Nari ndimo gusoma igitabo kimwe muri ziriya za ordre mystique z'abaframason n'abarozekuruwa n'abandi, bavuga ngo imana, ngo icyatumye ngo Lusiferi ni imana, ngo iyo ataba imana ngo ntabwo imana y'abakristo, ngo yari kumushyiraho ibinyoma nk'iby'imuvugaho byinshi. Ariko ibyo ngibyo ntimubitindeho cyane, izo ni za history z'ibitabo bya documentation baba barashyize hamwe, kuko icyo ngicyo cyo original yacyo sinayibonye. Ariko ikigaragara ni uko bakubwira ngo uyu nguyu we imana yabasekuruza ntabwo azahita, uko azafite ubutware yahawe n'iyindi mana. Gihe ya yindi batubwiye muri 12 ngo azatwara mu butware bwa cya kiyoka. Niba agiye guhakana imana akavuga ko ari we mana, iyo Satani azaba yabigize, kuko n'ubundi iteka ryose iyo Satani ashuka abantu abashuka ko ari imana. Adamu na Eva yarabwira ati nimurya kiriya giti muzaba imana. Nabukadineza yamaze gukora ibintu Satani amujyamo aramubwira ati buriya ati idodombe ivuge, ati iyi ni Yerusalemu yanjye niyubake n'ubwenge bwanjye n'amaboko yanjye kugira ngo ijye impesha icyubahiro. Mwana we turabona uriya mugabo di iramumanuka. So bikubwira ngo igishuko, ikigeragezo. Dahera icyo ngicyo cyo nshatse nakivuga, kuko muzaganira n'abantu bamwe na bamwe bakubwira ngo natwe turi imana. Hari umugabo twajyaga tuganira cyane, yarapfuye muri genocide, yabaga muri zo za secte mystique. Kamwe ati natwe turi imana. Kamwe ati we nta mana ikurimo, imana irwara igapfa. Ati no, ati buriya nuko tutaragera ku kigero cyo kujigira, cyo gufata tukaniga imbaraga ziturwanya, ariko ubundi natwe turi imana. Aha, yewe ndi umwana w'Imana, gese ndi imana. Nta nubwo ndi petit frère, kuko iyo utangiye kwigira igitangaza gutyo uba watangiye ku. Ariko hano baratubwira ngo azishyira hejuru y'icyitwa imana cyose, nawe yihindura imana. Niyo mpamvu mu gice tuzareba ubutaha muri iriya dini y'isi hari aho bazagera ubwo atari kubundi yindi mana mushaka. Murabyibuka ku gihe cya Dariyo bamuteze umutego, baramubwira ati uko kwezi kose tuzakumare nta yindi mana dufite uretse wowe, kandi arabyemera. So bikwereka ngo ibi ngibi dusoma byagize n'ibyabibanjirije, hari umusogongero wabyo isi yigeze kubona. Ndetse na biriya bavuga ngo ikizira kizajya hera, uwitwa Antiochus Epiphanes yigeze kujya i Yerusalemu atamba ingurube ahera cyane, arangije yidekarara yuko ari we mana. Na Herode yigeze kuvuga, abantu baravuga ati noneho si umuntu urimo kuvuga, ni imana, imana iramukumbanya. Ikintu imana yisigarije kizajya kibutsa abantu ko atari imana, bazajya bapfa. Hari umubishopu umwe yigeze guteza akavuyo mu Bwongereza, babwira ati bishopu wa Canterbury baramubwira ati ariko rero uyu mubishopu arimo arateza akavuyo, ati nimwihorere nawe azapfa. It will come to pass. Kuko buriya ikintu cya mbere imana yashigaje kizajya kibutsa abantu bose ko ari abantu, niyo waba igitangaza ugatumbagira ugakoza umutwe ku ijuru uragaruka.
ubuzima ugapfa. Akantu gatoya gusa yishigarije ka terminator. Natwe tuzapfa uretse ko twebwe ko ntibidutera ubwoba tuzi aho tujya. So icya mbere azishyira hejuru y'ikitwa imana cyose cya kabiri. Ya bindi safari yabazaga mu gihe cye, ibi ngibi nibyo kizavamo cya kizere kizinjira hera agahinduka imana kandi ari umuntu. Yesu yavuze ngo nimubona ikizere cyageze ahera muzamenye ko igihe cyageze. uwo munsi muzabona hagiyeho umuyobozi w'isi yose umwe, mu gihe gito yamara kuyobora isi akihindura imana, muzavuge ngo ubu noneho mwitegure mwambare mujye muryama muri maso kuko Yesu araza muri iyi minsi. Kuko nimusoma neza ubwami bwe buzamara imyaka 7. Muri Bibiliya imyaka 7 bayita icyumweru. Reka mbereke mujye muri Daniel igice cya 9 umurongo wa 37 kuko karandiriye y'Imana yo rwose iranditse. Daniel igice cya 9 umurongo wa 27 baravuga ngo uwo mutware azasezerana na benshi isezerano rikomeye, azakora pacte mondiale. Azasezerana na benshi isezerano rikomeye rimara icyumweru kimwe, 7 years. Nikigera hagati azabuzanya ibitambo n'amaturo. So mu myaka 3 n'igice ibintu byitwa izindi dini byose anire biveho. Umurimbuzi azaza ku ibaba ry'ibizira maze kugeza ku mperuka yategetswe, uburakari buzasandazwa kuri uwo murimbuzi. Urabona igihe kubera ko azaba yateje akavuyo gakomeye azica abantu benshi. Aho rero muri iyo myaka 3 n'igice nibwo abazaba baranze gufata ikimenyetso cye bazaba deleted muri system. Kugura bye kubaho nushaka kujya muri bisi, ariko marabonye ukuntu ibintu bya Kristo bizoroha. Buriya abantu babona amakarita ya bisi bakavuga ngo ni ibimenyetso bya Antikristo. No, ntabwo ari ibimenyetso bya Antikristo. Nta kintu na kimwe Satani ajya arema akoresha ibihano, ariko ibimenyetso bibereka uko bizamera icyo gihe birahari. Ubu ngubu turimo turajya muri system aho dushobora kuzagira ifaranga rimwe, iriya cashless economy. Tuzaba dukoresha amakarita. Ubu ngubu ufite visa card ujya aho ushaka hose ukagura ibyo ushaka uko ushaka nta kibazo. Dufite za Mastercard ariko biroroshye cyane ziriya. Ubu Tigo yahuye na Airtel biroroshye guhuza Mastercard muri kino gihe nk'ibi nakomeye. Ushobora kuba ufite Mastercard cyangwa ufite ntuza visa cyangwa ufite indi carte, aho ugiye hose urakora. Ipfa kubiri configure. Muri bo murankurikira neza. Mu gihe kiri imbere kugira ngo traveling ntabwo bizaba bigusaba kuba ufite passport, ufite ibiki. Nituba twabaye isimwe abiza zizaba zikenewe. Uzapfa kuba ufite indangamuntu iri muri system, kandi system izaba yoroshye. Ubu muri Amerika barimo baragerageza ikintu cyitwa chip, akantu gatoya. Mwabonye ukuntu ibintu bigenda biba miniature. Akantu bazashyira mu rutoki rwawe akaba harimo indangamuntu yawe, harimo dahiri icyo gihe muzaba ukeneye passport ko tuzaba turi isimwe, harimo credit card yawe, icyo ukeneye cyose kirimo. Nujya muri bisi ukozeho agatoki gusa bamenye ngo uyu ari muri system. Nujya kujya mu ndege ukozeho. Iyo system rero nimara kujyaho bizaba byoroshye kumenya abarimo n'abatarimo. Ntabwo ariko iri ari system ya Satani. Iki nicyo ngira ngo mujye mwumva neza. Niho abantu bavuga ngo Satani arimo arakora ibintu. No, ntabyo Satani ajya akora. Warategereza yazabona ibintu bimeze neza agakora ibyo yagambiriye. Muranyumva neza? Burya Satani n'ibindi n'ibyaha tujyamo arabanza akakubibamo igitekerezo cye, hanyuma yabona kimaze kukujyamo, kimaze kukwinjiramo,
agashyiraho kondisiyo zituma ibyaha ubikora. Niba yaraguteyemo ko ukeneye amafaranga, ahubwo ukageza ahantu uvuga ngo niyo byaba ngombwa no kwiba nakwiba, azagushyira muri pozisiyo aho amafaranga ari wibe, hanyuma narangiza kuzindura. Azabanza gutegure neza, ujye wicara buri mugoroba urebe porunogarafi, umubiri wawe ushyuhiranye. Narangiza ashyire mu nzira yawe uwo musambana, kuko the time is right ubikora. N'ibindi byose buriya nta kintu na kimwe Satani arema wakoresha ibihari. Izi sisitemu ziriho rero ni iterambere risanzwe, n'Imana irarikoresha. Gusa simbwiriza hano ntidusigaye dufite diaspora y'abanyaremera ikurikira ubutumwa kuri YouTube benshi, n'Imana irarikoresha, ariko hari n'umunsi Satani azarikoresha. Umunsi azabloka ibindi bakabikuraho, niwe uzasigara avuga wenyine. Ntabwo ari uzaba yabiremye, ahubwo azabikoresha. Sisitemu za kominikasiyo ubu isi yose rwose isigaye ari umudugudu. Siko bimeze. Bikubwira ngo rero abahora mu bwoba ngo ibi bintu ni ibya Antikristo, ngo aya makarita ni Antikristo, ngo izi telefone ni Antikristo. Oya, icyo Satani akora gusa aravuga ati nimubishyire hamwe tu, mubitunganye, mubishyire ku murongo, umunsi uzaza nzabikoresha. Urugero, ntabwo Antikristo ari urimo kurema ibi bintu, nta nubwo Antikristo ari urimo kubitegeka. Ni iterambere risanzwe rikorwa n'ubwenge Imana yahaye abantu, ariko Antikristo nazo azakoresha ibihari. Ahubwo wowe ujye witonda, wari igihe abantu bakubwira ngo Antikristo nazo, nabwo rero se wakwitonze ko nuba kuriho. Erega ibyaha bizakurimbura ntabwo ari byo mu gihe cya Antikristo, n'ibyo urimo gukora uyu munsi. Ko n'ubundi Satani waravuga ati okay, igihe bitarajya ku murongo reka mbe nkora kuri low level. Akaba kugira inama. Igihe nikizagera rero bizaba byoroshye cyane, ndavuga ngo uzaba adafite ikimenyetso cy'inyamaswa tuzabireba ubutaha mu myizerere yo mu minsi ya nyuma, aho abantu basigaye bararoratejeje ibintu byose. Nawe yasireka buriya gutanga ruswa bikabatera ikibazo. None se wabona ute poromosiyo utatanze ruswa? No mu gihe cya Antikristo bakagura ati ariko ubundi bigutwaye ufashe ikimenyetso. Ufata ikimenyetso gusa hasigaye ugakomeza ubuzima. Ufatisha ushyiraho agatoki, urahire yuko umwami w'isi ari uwo nguwo uzaba ariho, sinzi uko azaba yitwa. Murumva bizaba bikomera? Gushyiraho agatoki gusa, bakagushyiriraho akamenyetso, ikarita yawe ikaba reactivated, ukagenda muri bisi, ukagenda mu ndege, ukagura mu maduka ukoresha agatoki. Se bizaba bikomeye, ariko n'uno munsi murabikora. Murakubwira ati hariya kugira ngo habone akazi ugomba gutanga ruswa, hariya kugira ngo ubone amanota ugomba gutanga itako. None hari amanota yo kwitako. Hari amanota amwe namwe muri kino gihe numvise ngo utaryamanye na mwarimu ntubona amanota, umuntu akagenda akaryaho. Ubaze wibwira ngo hari ibindi bimenyetso bya Antikristo mutegereje, byarawafashe. Buri munsi agenda abidushyiraho. Pastori bakakubwira ati nugira gutya, cyangwa se reka twebwe ibyacu biroroshye. Ahubwo tuzabireba ubutaha nidutangira kwiga ikimenyetso cy'inyamaswa mu idini. Ko muzabibona byinshi. Yesu mukuramo. Ntubwire abantu kwihana ukababwira umugisha bagiye kubona. Ni V8, n'imodoka, ni etaje, ni indege kujya i Burayi, kujya muri Amerika. Kera abantu babimpanura rero ugenda nabaseka. Ngo mbonye ibyo muri Amerika niho nize. Arambwira ko ngiye muri Amerika gukora iki? Ariko kubera ko bazi ko abantu twese dukunda kujya muri Amerika, ati mbonye wurira indege, inshuro nagiye mu ndege ni nyinshi ku buryo narabirambiwe. Ariko iyo bakubwiye kurira indege wumva ari ubutumwa bwiza. Ntabwo ari ubutumwa bwiza. Tuzabireba ubutaha, ariko reka turangize uyu nguyu. Uyu nguyu rero hano ko batubwiye azabanza asezerana amahoro n'abantu bose. Isi yose ayizeza amahoro, ababwira ati ubungubu mambo sawa sawa. Hanyuma nibigera hagati nabona bimaze kuryoha, ababwira ati ariko ubundi Imana mukeneye yindi ndenze nindi.
ubu hari indi mana mukeneye itari jyewe. Abantu rero burya b'inkoma amashyi atanyire batari ku bundi sibyo. Mu gihe cya Dariyo se ntibyabaye, abakamara ukwezi kose nta yindi mana basenga uretse Dariyo. Buriya natwe bizaba igihe cya Kristo, ndetse abanyamadini babyamamaza tuzabireba ubutaha idini yo mu gihe cy'imperuka za nyuma. Hanyuma ikindi ariko ikibabaje kirimo n'ibigeza hagati, baratubwira ngo nyuma, niyo mpamvu muzabona henshi muri Bibiliya bavuga ngo igihe n'ibihe n'igice cy'igihe. Icyo gihe umwaka, imyaka 3 n'igice, azakuraho ibyo gusenga byose, hanyuma bamamaze ko ari we Mana, batamwumviye bose bahiteho. Icyo rero bijyana n'ikindi kizamuranga, azaba ari umuntu wihimbaza cyane. Muri Daniyeli 7:20 baravuga ngo kandi nifuza kumenya iby'amahembe 10 yari ku mutwe wayo n'iby'irindi hembe byameze 3 asanzwe akarandurwa imbere yaryo, ari byo rya hembe ryari rifite amaso n'akanwa kavuga ibikomeye byarushaga ayandi gukomera. So umurida uzahaguruka muri sisitemu uvuga ibikomeye. Mu Byahishuwe 13:5 aho baramuvuga gutyo, bati uyu nguyu azaza afite arrogance, afite avuga ibikomeye, kandi ari umuhanga cyane mu byo akora. Sibyo? Azaba ari umuhanga, ntabwo azaba ari umuswa. Nimusoma muri Daniyeli muzabibona rwose, baratubwira ngo azaza akora ibintu by'ubuhanga, ngo ndetse ubutware bwe azabuhabwa mu buryo bw'uburiganya. So azamanipira abantu benshi bamwemeye, ko azaba ari soft diplomat, umudipolomate uzi wari ubona umuntu ukwemeza ibintu byose ukabyemeza, azaba ari bene uwo nguwo. Hanyuma namara gukomera, hari umuntu ugaragara inyuma yoroshye, ariko yamara kugera mu mwanya akabereka aho abera mubi, n'undi ni uko azaza abanza twemeze. Nibamara kumutora ahubwo yatenga zirombera ikibondi we. Kandi na Satani niko agaragara, biratubwira ngo aza nka marayika w'umucyo, hanyuma ukaza kumenya iby'ihanyuma. Reka 13:5 mu Byahishuwe aravuga ngo ihabwa akanwa kavuga ibikomeye n'ibyo gutuka Imana, ihabwa no kurama ngo imara amezi 42. Urumva amezi 42 imyaka 3 n'igice. So buriya buriganya bwe buzamara amezi 42 imyaka 3 n'igice, hose biri concordant. Icyumweru kimwe imyaka 7, hanyuma ariganya amahanga yose narangiza ayategeke gutyo. Icyo gihe kizaba ari igihe kirushya nk'uko Bibiliya itubwira, ariko Yohana akarangiza niho ndangirije, akavuga ngo ibi ngibi ngo aha niho kwihangana kw'abera herereye. Ntabwo tuzi niba bizaza mu gihe cyacu, abazarama cyane. Njya numva musengera kurama, yewe Mana nubona Antikristo agiye kuzamwire n'igende. Mu bantu b'imbwa batazi uko wabyitwaramo ndimo, hari ubwo byaza ugasanga ntatinze ihangu. Ariko zikubaho bakubwiye ngo urahire, nutarahira nturi bugure, nturi bugende muri bisi, umwana wawe ntari bwige. Ntabwo mbizi, cyakora abana banjye bo barakuze ni bakuru, ubwo naba ndimo kurizwa n'abuzukuru n'abuzukuruza, wenda biterwa n'igihe azaza. Ariko ntabwo kizaba ari igihe cyoroshye. Icyo nicyo nshaka kubabwira. Hari igihe dusoma ibintu ntitubyiteho, ntabwo kizaba ari igihe cyoroshye, kuko hano baratubwira ngo abari mu isi bose bazayiramya, umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Isi yose izamuyoboka kereka abarokore bameshekamo. Ariko reka rero mbabwire, karangiza avuga ngo ufite ugutwi yiyumve. Nihagira ngo aho niho kwihangana kw'abera kuri no kwizera kwabo. Ubu icyo gihe ni cyiza tukiri ku isi. Dushobora kuza reka duhari, dushobora kuza duhari, ntabwo nzi imyaka nzamara kuri iyi si, dushobora kuza ubundi twese duhari. Ariko nubu nibyo bimenyetso uzamenye ko kuza k'umwami wacu kuri bugufi. Uzihangane, hahirwa abapfa bapfiriye mu mwami. Ni nacyo gikurikira mu gice gikurikiyeho, ngo numva ijwi rivuga ngo
uhereye none hahirwa abapfa bapfiriye mu mwanya ngo n'umwuka akavuga ngo ye uko baruhuka imihati yabo ngo kandi imirimo yabo ikaza ibakurikiye. Ibyo tuzabireba ubutaha kuko ziriya nyamaswa zirakurikirana, iva mu butaka izikurikiye iva mu nyanja. Iyo ngiyo iva mu butaka iva mu nyanja irabanza igahabwa ubutware politiki, iva mu butaka ahandi aho Satani yaciriye y'amazi mu idini ngo ubutaka bwarasamye burayamira, hanyuma hazamukamo inyamaswa ifite amahembe nk'ay'umwana w'intama ariko ivuga nk'ikiyoka. Rero tuzabireba ubutaha idini yo mu minsi ya nyuma, ariko iyo politiki yo mu minsi ya nyuma ntabwo yari yaza kuko azaba ari umuyobozi w'isi yose, ntabwo azaba ari umuyobozi w'igihugu kimwe. Hari ubwo abantu bicara bagatangira gushakisha, no, azaba ari umuyobozi w'isi yose kandi watowe n'amahanga amwemera, azaba yaratwemeje kubw'ubuhanga bwe na diplomasi nyinshi, avuga iby'amahoro, asezerana iby'amahoro n'isi yose. Bamuhe manda y'imyaka 7, muri iyo manda y'imyaka 7 nibigera hagati mu myaka 3 n'igice ahindure byose, hanyuma noneho isi ayidurumbanye. Utamwumviye, utafashe ikimenyetso ngo arahire, ikintu gikomeye cyane. Ariko ibyo ni ibimenyetso by'iminsi ya nyuma, ariko ntimuzikiranye ngo nimubona tekinoloji ije ngo iki ni ikimenyetso cy'inyamaswa, ngo nubona mituweli ije ati iki ni ikimenyetso cy'inyamaswa, nubona ikarita ya bisi ije ati iki singifata ni ikimenyetso. Ntabwo ari ibimenyetso by'inyamaswa, gusa inyamaswa izabikoresha kuko Satani akoresha ibyo afite, ntacyo ajya arema kuko nawe ni ikirema. Amen. Ariko igihe ibyo bitari byaba, banza wisuzume uyu munsi urebe niba ahubwo Satani ataragushyizeho ikimenyetso ukaba utegereje cya Antikristo kandi cya Satani cyaragufasha. Ntabwo waba uriho mu byaha, kuko niba ubaho mu byaha n'ubundi ikimenyetso cyaragufashe, ntuzarindire icyo ngicyo cy'iminsi ya nyuma. Kandi niba wumva Imana ikubwira yuko ari kubayeho, uyu ni umunsi wo kwakira Yesu nk'umucunguzi n'umwami wawe. Kandi ikintu cya kabiri, buri wese uri hano abazi ngo muri iyo minsi abazarokoka ni abazaba bakiriye Yesu umucunguzi n'umwami wawe, bafite ikimenyetso cy'umwana w'intama. Ntabwo ari ikimenyetso cy'idini, tuzareba ikimenyetso cy'idini byo mu minsi ya nyuma. Byo biranagaragara cyane, Bibiliya inabivuga cyane, ariko tuzabyiga ubutaha, reka ne kurondogora senga Imana. Ariko niba urimo wumvise umwuka w'Imana avugana nawe, uyu niwo munsi wo kwihana, uyu niwo munsi wo kwatura, uyu niwo munsi wo guhinduka. Nanze kubigisha mu buryo bw'interamatsiko, burya teoloji igira uburyo bubiri bwo kuyigisha. Nashoboraga gufata ibisobanuro by'ubuhanuzi buhambaye bwo muri iyi minsi abashyiramo n'utundi turimbushye, ariko ntabwo umuntu turimbushye, ngo ntabwo ari tw'abakristo bakeneye. Mukeneye kumva Bibiliya mukayisobanukirwa, mukayihuza, ariko mwarangiza mukayigenderaho. Amen. Senga Imana. Turagushimye n'Imana yacu, nta kintu na kimwe gishobora kutugirira umumaro waduhishe. N'ibijyanye n'iminsi y'imperuka wabidushyiriye ahagaragara, utubwira ko icyo gihe hazaba iminsi igoye, ko abantu bazaba bikakaza, ko abantu bazaba bishyira hejuru, ko abantu bazaba bakunda ibyaha kuruta gukiranuka, kandi utubwira n'imiyoborere yabo ko uzaba iteye. Udufashe. Zaburi ya mbere.